none nk'abaturage muyoboye muri Canada ni ubuhe butumwa mwabagenera? Kuko twumvise ko hari ndetse hari abazava hirya no hino mu ntara zitandukanye bo baje gutega mu yayo. Eh, abo ni ku giti cyabo ntawe dufitiye gahunda, ubwo uzagenda ni ku giti cye, ariko Mm, abatuye hariya za Ottawa ndetse na Gatineau n'ahandi hegereye bibaye mm, ngombwa, ntibagomba kwitabira izo za gahunda ze. Turimo twibuka hano kubera ko baba bazi ko mugihe mwibuka muvuga ibibi bya leta ya Congo, nk'ababashigikira cyangwa nk'ababagwanirira, bo baje aho twari twafashe sale, aho twari mhm, twakodesheje sale yo yo kuja kwibukiramo. Baza kubwira ba nyiri sale cyangwa ba nyiri aho hantu, ba nyiri iyo sale, baza kubabwira ko igikorwa tugiye gukora ari igikorwa cyo gukora fundraising, mm, ngo yo gufasha amagurupe ya Arme, kandi twari tuje kwibuka bene wacu kandi nabo bazi intwari zacu twese tuzi, ariko baza kubabwira ko ushaka ngo gukora fundraising yo gufasha amagurupe ya Arme. Icyo gihe mm, baraduhamagaye barabitubaza, turabahakanira, tuza kubareba, turabitunganya birarangira, ubwo gahunda mm, ziza gukomeza nk'uko bisanzwe. Urumva rero nk'abantu bageze ku rwego rwo gucuragurira, bigeze kuri urwo rwego, urumva ko bamaze kugera ahantu habi cyane, ahantu hatari heza. Kandi mm, ntabwo ari ukuvuga ngo abazungu barababesheye, bari bafite n'impapuro bazanye, kandi ukibaza bazikura hehe impapuro berekanye babahaye nyine z'uko bagomba kutaduha cyangwa se kutabahasana. kudutiza aho hantu. Ariko Mm, byaje gutungana, haraboneka, kandi igikorwa kigenda neza, abantu baritabira. Ariko mm, nyine abantu bagenda tubabwiye nyine abo bantu abo ari bo n'ibyifuzo byabo n'aho bageze n'imyumvire yabo aho igeze, mm, abageze aho bacuragurira n'ikiriyo, urumva ni mm. ikibazo gikomeye, ariko kidateye ubwoba, cyane cyane burya iyo umuntu yagize umutima mubi ku muntu utamufitiye umutima mubi, ibyo ntabwo bigomba gutera ubwoba, cyane cyane ko bagomba kumenya ko twabimenye, kandi byanze bikunze imbaraga zarakoreshejwe kugira ngo tubikore bigenda neza. Tukaba Yego. tubasaba ko bagomba guhinduka bakava muri iyo myumvire itari myiza. Ariko nari nibajije ese wisi mwanya mwiza abantu bakwamagana mu yayo? Yego rwose bigomba gukorwa, bibaye bishoboka bigomba gukorwa rwose, kandi nabwo bigomba gukorwa, nubwo tubivuze gutyo bigomba gukorwa kwamaganwa, kuko ntabwo ari byiza azaniye abanyamurenge, kuko ni propaganda yo gufatana ku maso ku mahanga aje gukora hano muri Canada. Nshuti bavandimwe, twongeye twagarutse muri studio zacu nk'ibisanzwe, turi muri studio za Vision of Murenge. Uyu ni umunsi udasanzwe, reka tubanze duheze abantu bose kaze, abadukurikira bari hirya no hino ku isi, muri Amerika, muri Australia, muri Canada, muri Congo, muri Europe, cyane cyane iwacu muri Plateau. Turi kumwe n'umutumirwa rero, reka tuze kumuheza umwanya atwibwire, ariko ni umuyobozi ukomeye cyane. Umutumirwa wacu turakwakiriye, ndetse utangira utwibwira. Murakoze cyane Blaise, amazina yanjye nitwa Kazingufu Ruboneka, nkaba ndi umuyobozi w'Ineza Canada, nanone nkaba ndi umuyobozi wa gakondo. Twagira ngo duhere ku makuru
mu rugo iwanyu uvuka ruguru, noneho tubwire update y'ibiriko biba kugeza uyu munsi. murakoze cyane. Aho mvuka iwacu naho bita Minembwe ku Kabingo. Nkaba maze imyaka igera hafi 8 hano muri Canada. Nk'uko warumbajije, nagira ngo mbanze tange pole ku bwoko bwacu ndetse n'inshuti zacu ku bibazo tumazemo imyaka myinshi duhura nabyo, guhera 2017, 2018, 2019 kugeza kuri uyu munsi. Abanyamurenge bakomeje kwicwa ndetse n'abatutsi bene wacu bo muri Nord Kivu ndetse n'abandi bose badashigikiye akarengane ku munyamurenge n'abatutsi muri rusange, nabo bakomeje kugirirwa nabi cyangwa se kwicwa. Kuko warumbajije rero, warumbajije ngo ese situation imeze gute kuri none. Ntabwo situation imeze neza cyangwa se nta mutekano uhari, kuko benshi mu byumva ubu muri ho plateau, uhereye za Rurambo ukageza Minembwe, za Rugezi hose, kugeza za Rugezi nta mutekano uhari. Ngira ngo benshi murabyumva n'uyu munsi ari intambara zabaye za Karingi, za Bidegu. Umwanzi akomeje kwisuganya cyangwa se akomeje imigambi ye mibi yo gutsemba ubwoko bwacu, kuko henshi yagiye agera aho nyine tuvuze za Karingi, za Bidegu, hari aho bagiye basenya batwika, kuko benshi bamaze igihe mu byumva, cyane cyane ko ibyo zo gusenya no kwica niko kazi ke, niyo migambi ye kugeza kuri uyu munsi. Urakoze cyane ku makuru no kuri update. Mu by'ukuri abantu bashobora kwigiza nkana gusa, ariko igihugu cyacu cyaratewe, bene wacu barimo baricwa umunsi ku wundi, ariko nyine amahanga aricecekeye. Reka tugaruke ku cyo waruvuze ngo uri umuyobozi wa gakondo. Reka tukubaze iki kibazo. Benshi ntibasobanukirwa na gakondo niki. Ushobora kudusobanurira mu magambo make gakondo ku bantu batayizi bumva gutyo gusa ni igiki? Murakoze cyane. Gakondo ni ishyirahamwe ry'abanyamurenge hirya no hino ku isi, ishyirahamwe rya za mutualité. Hano ku mugabane wa Amerika, ni hano muri Canada na Etats-Unis. Muri Europe ni ibihugu bitandukanye birimo Ubufaransa, Ubufaransa, Ububirigi, Ubwongereza, Finland, na za Denmark na Swede. Izo za mutualité zose nizo zigize gakondo ku mugabane wa Europe. Hanyuma ku mugabane wa Afurika, uhereye mu Burundi, mu Rwanda, muri Uganda, muri Kenya, Ethiopia, Sudani y'Amajepfo, South Africa, ndetse na Congo. Hanyuma akabamo no umugabane wa muri Australia, akaba ku mugabane wa Oceania, harimo igihugu cya Australia. Ibyo bihugu byose nibyo bigize gakondo. Ni ukuvuga ngo gakondo, abagize gakondo cyangwa se Assemblée Générale ya gakondo, buri gihugu cyohereza abantu babiri, perezida na vice perezida ba buri gihugu. Hanyuma iyo bageze muri gakondo bitoramo ubuyobozi. Ubwo buyobozi rero
nibwo bugize executive. Kuri none rero dufata buri umugabane wa Amerika harimo abayobozi babiri, umugabane wa Afurika abayobozi babiri, umugabane wa Europe abayobozi babiri, noneho na Australia. Twaba barindwi nitwe tugize executive ya gakondo. Hanyuma nanone hano muri Canada nk'uko nari mbabwiye ninje perezida w'Ineza Canada. Ubwo muri gakondo duhita tujana na vice perezida, nibo biyongera ku bagize assemblée générale, cyangwa se ni bamwe mu bagize assemblée générale ya gakondo. tushobora kwibaza, hari mu minsi ishize mikeya hari abo twabonye bavuga ko aribo bayobozi ba gakondo, ariko n'ubundi tukaba dusanzwe tutari tubazi. ese abo bantu bo mwaba mubazi muyobozi? Ntabwo tuzi cyane cyane ko abagize gakondo nabo baratowe n'abaturage muri za mutualité. Abo ngabo rero ntabwo tuzi izo nzego zabo cyangwa se urwego bahagarariye, ariko birashoboka ko bashobora kuba bahagarariye babandi bagenze ukundi, niba ariko nabyita. Ariko mu bagize za mutualité z'abanyamurenge hirya no hino ku isi, nk'uko nari maze kuvuga, muri ibyo bihugu nta bandi tuzi, uretse abashobora kuba barigometse nyine kubera impamvu zitandukanye twese tuzi, z'abakoreshwa na leta cyangwa se z'abakorana na leta ya Congo ku bw'inyungu runaka za leta cyangwa se zabo ku giti cyabo. mu by'ukuri reka tureke no kubatindaho kubera ko ntabwo tubazi, ntibanazwi muri kominote. ni bihe bikorwa cyane cyane gakondo mukora? Gakondo ahanini ifite ibikorwa bitandukanye, ariko ibinini cyane ni bibiri. hari dukora ubuvugizi ndetse tugafasha mu mibereho, cyangwa se tugafasha mu buryo buri humanitaire iwacu. nk'uko tubizi twasenyewe, nk'uko maze kubivuga, buri mutualité hirya no hino dutanga amafaranga atandukanye atangwa muri za mutualité. ubwo niyo tuba dufite urwego rwa humanitaire, bicara hamwe bakamenya ngo ahafite ikibazo runaka, barifuza iki n'iki n'iki n'iki. icyo gihe bikaba ngombwa ko bunganirwa. urwego rero tuba dufite urwego rwa humanitaire, cyangwa se urwego rwicara rukamenya ngo hari ibibazo runaka, niyo bahuza yankunga ibikenewe bagafasha ahatandukanye mu gihe biba bibaye ngombwa. ariko ibibazo byo ni byinshi biba bihari, nk'uko twese tubizi. abanyamurenge twarasenyewe, inka zidushiraho, ariyo matungo, aribwo butunzi twari dufite bw'ibanze, abantu barapfa, imihana irasenywa n'ibindi byose. icyo gihe rero icyo dukora nka gakondo ni uburyo bwo kunganira iyo miryango cyangwa se bene wacu basenyewe. nanone ikindi dukora ni uburyo bwo gukora ubuvugizi. twishyira hamwe tukandika twamagana ubugome dukorerwa cyangwa se ibibi bikorwa n'abagizi ba nabi hirya no hino. twicara hasi twandika kugira ngo twamagane ubugome nyine dukorerwa, kwandika izandiko zitandukanye zo kwamagana ubwizi bwa nabi. ko hari abavuga ko ntabwo twatinya kubavuga, abo bibumbiye mu gatsiko k'abanyakagara, ko amafaranga atangwa n'amamituwarite aho muherereye hose ku isi ngo ni amafaranga azaja gufasha ngo imitwe yitwaje intwaro, ngo abaterorisite. byaba ari ukuri muyobozi? murakoze cyane Blaise.
none se ko bataza batanga ayo mafaranga bamenye uko akoreshwa gute kandi batayatanga? Mm. Izo ntabwo zumvikana. Iyo uza kumbwira ngo abayatanga nibo bavuga ibyo ngibyo, ariko twebwe mu byo dukora ni ugufasha abaturage, ni ugufasha bene wacu basenyewe no kunganira mu buryo bwo kubaho kugira ngo tubashe gushaka ibisubizo muri twebwe hagati yacu. Ariko kuvuga ngo ni ugufasha mu buryo bw'amagurupe ya arume, uko biri kose twese turabizi ko twahagurutse kugira ngo twigwaneho. Byanze bikunze tugomba kumenya ko ibisubizo byacu cyangwa se ibibazo byacu bizakemurwa natwe twenyine abanyamurenge twishyize hamwe. Ah, hari ikindi kibazo naringize kijanye no kuri ubwo bufasha mugenda mukora mufasha abaturage. Ese hari imiryango mpuzamahanga cyangwa indi miryango yigenga ifasha yaba yarateye inkunga bari abaturage bari muri ho plateau bugarijwe n'izi ntambara? Ntayo tuzi, ntayo. Kugeza ubu ubwoko bwacu bwaratereranwe, abandi barasenyerwa hirya no hino bakagira ababafasha cyangwa se ababatabara. Ariko twebwe uhereye mu Rurambo, abanyamurenge aho bari batuye hirya no hino za Rurambo bibumbiye mu mihana igera kuri 2. Ubwo ni ukuvuga ngo bahungiye kure y'imirima yabo y'amasambu yabo, ntababafasha bari aho ngaho bazingiye cyangwa se aho ngaho bikubiye hamwe. Hanyuma mu gice cya Bijombo cyangwa mu karere ka Bijombo bibumbiye za Muramza n'ahandi za Gahuna, ahantu hatoya cyane. Imihana yose igize Bijombo cyangwa se gurupe ya Bijombo yose yarasenywe, iratwikwa. Abanyamurenge aho bazingiye cyangwa se aho bikubiye hamwe nta baterankunga bigeze babona, uretse abashobora kuba baragiye babafasha nyine bene wabo cyangwa se abanyamurenge bishyize hamwe. Nanone muco hagati abatarahunze bibumbiye mu mikenke, nabwo hari abantu bakeya, ariko ejo bundi nabo barahunze. Aho bose aho bita muco hagati kugeza uyu munsi nta banyamurenge bahatuye. Nanone ugiye mu Mibunda nta munyamurenge n'umwe ukihatuye. Za Mirima nta munyamurenge ukihatuye. Za Rugezi nta munyamurenge ukihatuye. Abanyamurenge bari muri Minembwe, uhereye Gahwera ukagera n'ahandi hamwe hato muri Minembwe, ariko imihana yindi ikikiye izungurutse Minembwe henshi barahavuye. Urumva rero abo bose nk'uko nabivuze nta baterankunga abandi babonye, uretse abanyamurenge bagiye babafasha, ariko nta baterankunga abandi twigeze tubona. Dufashe mu Bibogobogo nanone bari mu mihana myinshi itandukanye, ubu bazingiye cyangwa se ubu bibumbiye mu mihana nk'ingahe gusa mu Bibogobogo. Aho naho nta baterankunga abandi babonye, uretse abanyamurenge babashije gukora icyo bashoboye kugira ngo bafashe. Urumva rero ubwoko bwacu ntabwo tuzi icyo tuzira. Twebwe abandi bazabona iyo miryango itandukanye batabara ikabunganira, ariko twebwe abanyamurenge nta baterankunga badufasha cyangwa se batwunganira. Ibyo ni kimwe kugeza n'uyu munsi abari Kamanyura, kugeza n'uyu munsi nimba hari n'igishobora kuba cyarabonetse nyuma, ariko kugeza ubu ngubu nanizi ko cyari kitaraboneka, cyangwa se nta bandi baterankunga twabona, uretse abanyamurenge n'inshuti zabo bishyize hamwe kugira ngo babashe kubunganira. Muri make abanyamurenge basenyiwe bagahunga bakava mu byabo, uretse abagiye hanze yaho nabo bayeho neza, ariko basigaye mu gihugu aho bagiye bibumbira cyangwa se aho bari mu makani, ariko nabyita nta nkunga yindi babona ivuye hirya no hino. Urakoze cyane kuri ubwo busobanuro, ariko umuntu yakwibaza ko abaturage ari benshi, ese iyi nkunga cyangwa se uyu musanzu mituwarite zose ziri ku isi zitanga niwo mubasha
kuba mwagera kuri abo bantu bose, cyangwa abaturage bandi basanzwe nyine bari muri ibyo bihugu bitandukanye batari mu kaga nk'ako abanyaminembwe cyangwa hose uvuye kuvuga, hari ubundi buryo bashobora kuba bunganira izo mitiwarite kugira ngo mubashe gutabara abaturage? nabivuze, igikorwa cyose nk'uko twabivuze ni abanyamurenge babikora. Wenda n'undi ushobora kuba yagira uwo mutima w'urukundo n'impuhwe akagira icyo yunganira, ariko ibyo navuze mu bijyanye no kunganira no kugoboka bene wacu bavuye mu byabo, muri bike bishobotse turabikora, ariko ni bikeya cyane gufasha abantu bangana kuriya basigaye bahunze, nubwo atari benshi cyane. Nanone ntabwo tubasha kubaha ibishoboka, nibe by'ibanze tubafashamwo, ariko nabwo ni bikeya, ntabwo bihagije. Yego, urakoze cyane. Mu by'ukuri mufite akazi katoroshe, nubwo hari ababagwanya batemera izo mukora. Ese abantu barimo bashigikira gushira kwacu ni iki mwabavugaho, bwana muyobozi? Ntabwo nzi iyo myumvire yabo cyangwa se ibitekerezo byabo, kuko twese tubizi. Bariya basore, reka mbanze n'abashimire, bafashe intwaro kugira ngo babashe kurwana ku bwoko, bazifashe. Nubwo mvuze ngo abasore ni abagabo n'abasaza, abantu bakuru, mu mbabarire kubita abasore, ariko nishaka mvuge bariya batabazi bafashe intwaro kugira ngo habe kwigwanaho. Twaratewe, nishaka mvuge kuri none, ariko batangiye kera, guhera za 64 na 5 na 6, zo twumva abasaza bitwa ba Mushishi n'abandi batandukanye batangiye kwigwanaho. Nyuma yaho ubwoko bwacu bwari burimo bwicwa, kwangazwa, nk'uko tumaze igihe tubivuga. Imihana myinshi yagiye itwikwa, abantu bakicwa hatandukanye, kandi bakicwa n'abaturanyi. Abaturanyi dusanzwe duturanye, ariyo moko yandi hari, kandi urebye batuziza uko dusa, cyangwa batuziza ko turi abanyamurenge cyangwa se abatutsi, bidafite n'ahantu na hamwe byari biturutse, bidafite n'ahantu na hamwe byavaga, cyangwa se nk'impamvu runaka yatumye babikora. Ibyo byose byarabaye, biba ngombwa ko haba kwigwanaho. Nibo benshi, nk'uko mubizi, abasaza benshi babaye abageriye, cyangwa se babitaga abagiriye, bamwe bageze abo abasirikare. Birazamuka imyaka ya 96, kuko benshi tubizi, abanyamurenge twarishwe, abandi bajanwa mu matekwa, abasore benshi binjira igisirikari. Nanone 98 no kuzamuka 2004, kugeza abantu bicwe mu Gatumba, akarengane gakomeza gutyo. Nyuma yaho 2016 na 7 n'8, ariko cyane cyane biza gukomera 2019, biba ngombwa ko abasore bishira hamwe, ndetse n'abandi bamwe bari mu gisirikare nkaba Late Afande General Makanika, ndetse na ba Generale Sematama. Biza kuba ngombwa ko baza kunganira bariya bagabo cyangwa se basore batwigwaneho, bishyira hamwe mu buryo bwo kwigwanaho umwanzi arimo asenya kuva za Rurambo kugeza za Rugezi, kuko niho hari hasigariye abanyamurenge na za Gitumba bake bake. Bishyira hamwe mu buryo bwo kwigwanaho, nta wundi mugambi n'umwe bafite, basanga umwanzi yari, kuko bo kwari kwigwanaho. Tibigeze baje za Rurenge, tibigeze baje za Fizi, tibigeze baje hehe ngo bakurikiye umwanzi, kwari kwigwanaho. Biba ngombwa rero ko bafata intwaro, bigwanaho bonyine kugeza kuri uyu munsi.
Mm. duhora tuvuga ahantu hagiye haterwa mu gihe gitandukanye. Rero kugeza kuri uyu munsi nibo twavuga baramiye bene wacu, baramiye Yego. bene wacu kugeza n'uyu munsi. Turabibashimira kandi tuzahora tubibashimira, cyane cyane ko benshi hari abatanze ubuzima bwabo, abandi barakomereka, abandi baramugara, ibyo byose kubera ubutwari. Nayo mpamvu twicara kugeza n'uyu munsi no mu bikorwa duherutse mu minsi yashize cyangwa se mu cyumweru cyashize, mu minsi nk'ingahe ishize. Rero mu bikorwa twari turimo twibuka izo ntwari zacu. Rero ibyo warumbajije ni uko bimeze, ni ibisubizo bagerageza kwishakamo twe twenyine ubwacu kugira ngo tudashira cyangwa se tutarangira. Ibyo byose tubikora dushigikira abatabazi, ariko abatabazi nanone nk'uko twabivuze bakoze ibishoboka byose. nayo mpamvu tugomba kubunganira kugira ngo tubashigikire kugira ngo tubashe kwirwanaho. Urakoze cyane. Tukiri kuri ico c'intwari uvuze mu kwibuka Leta General Rukunda Makanika ndetse n'izindi ntwari zose, tekereza ko wewe wari mu mutwe w'amamituwarite yose imijyi itandukanye aho abanyamurenge bose bibukiye. Tekereza ko wagiye ubikurikirana, hamwe twabonye byaragenze neza mu by'ukuri, ariko cyane twibande hano muri Canada. Twumvise ko ubwo twari aho ngaho muri Edmonton ko hari abantu bashatse kubiburizamwo ngo ntitwibuke. Byaba ari ukuri ko byabaye? Ese nimba ari ukuri ni ukubera iyihe mpamvu bari ko bashaka kubiburizamo? Murakoze cyane. Icyo kibazo ndagisubiriza hamwe na kiriya nanone wari ubajije kijanye n'abashobora kuba bagenda bafite indi myumvire. Nabanje kugusubiza nkubwira ko abanyamurenge twishatsemo ibisubizo twenyine ubwacu. Muri kwa kwishakamo ibisubizo biza kugaragara ko hari abandi bamwe batumva impamvu yo kwigwanaho, cyangwa impamvu yatumye bariya basore cyangwa se bariya abagabo bafata intwaro. Niho haho bagiye bazana imyumvire yo kwanga kwigwanaho cyangwa yo kudashigikira kwigwanaho. Kandi nk'uko nanabivuze maze kubivuga, bariya ziriya ntwari zacu zafashe intwaro kubera kwicwa, kubera ko tudafite kirengera. Leta yokagombye kuturengera niyo yafatikanyije n'ubundi n'abo bazalendo iza kubahindurira amazina. Ufite izina yabahaye bari ba mayimayi, ubu yabahaye izina ryo kubashikira ngo ni abazalendo, mbese nk'izina ryiza. Igitangaje rero nuko muri twebwe, muri bene wacu, hari bamwe batashigikiye uko kwigwanaho. Ngarutse kuri cya kibazo wari wambajije mbere, batashigikiye uko kwigwanaho, bakirengagiza impamvu yatumye bafata intwaro, yatumye twigwaneho ibaho. Yabayeho atari ukuvuga ngo ni iyindi ambiyanse yo kuvuga ngo barakora igisirikare mu bundi buryo, cyangwa hari undi mushinga wundi bari bafite, cyangwa hari indi mpamvu. Bazifashe ari uburyo bwo kugira ngo bigwaneho, kugira ngo tudashira, kugira ngo abanyamurenge badashira. Ako niko kazi kabo, niyo gahunda. Nta nubwo ari no kuvuga ngo bazifashe gusa, bazifashe hari indi gahunda, hari n'intego yindi. Igitangaje rero nuko muri twebwe mu banyamurenge bamwe hariho bamwe batabashigikira, batabashigikiye kugeza n'uyu munsi, babagwanya cyangwa se babasekera, babavuga nabi, kandi ari abantu bahagurutse kugira ngo bagwane ku babyeyi kugira ngo badashira. Barahari, ariko benshi tuvuga ko bagiye bagugwa na leta, leta ya Kongo. Nyuma yaho bigaragariye ko ikomeje kwamaganwa, kuko za mutualite turandika inzandiko tukavuga ibibi byabo, tukamagana ibikorwa byabo bibi. Icyo gihe rero byabaye ngombwa ko biyambaza bamwe mu banyamurenge
kugira ngo bazimangatanye ibimenyetso, cyangwa se bakoresha abanyamurenge bamwe na bamwe muri twebwe kugira ngo bigaragaze ko nta bugome leta idufitiye. Ni nayo mpamvu bafashe gahunda nk'iyi muri mu kubona, nyuma y'aho bigaragaye ko ubugome badukorera bumaze kuja hanze, bumaze kumenyekana, babonye ko amahanga amaze kubimenya, biba ngombwa ko bashakisha abanyamurenge bagomba kubakingira ikibaba, cyangwa se basa naho bakoresha kugira ngo amahanga abone ko nta karengane dufite. Nibo babo ngabo muri kubona hirya no hino bari mu kuja kwifotoza, muri kwa kwifotoza bakifotoza bagaragaza ko hari imibereho, ko hari imibanire myiza. Ubu ngubu duhora tubivuga, Minisitiri w'itangazamakuru wa Kongo bita Patrick Muyaya, umwaka ushize, nyuma yaho baboneye ko ibirego bimaze kuba byinshi zo kuvuga bigaragaza ubugome bwabo, byabaye ngombwa ko bafata icyemezo cyo kuvuga ngo tuzatwifotozanya n'abanyamurenge tugaragaza amafoto yuko nta bugome tubagirira cyangwa se nta kibi tubakorera. Muza ugenda mwifotozanye, nimara kwifotozanya ugaragaza amafoto yuko muri kumwe, ko nta karengane afite, kuko mwese mwifotozanya muri kumwe. Niyo mpamvu rero n'uyu munsi barimo kubikora nka biriya muri kubona hirya no hino byo kuja kwifotozanya kugira ngo bagaragaze ko nta karengane bafite. Ibyo rero ni nabyo n'ejo bundi nk'uko warumbajije mu gihe cyo kwibuka hano, hari bamwe muri bagenzi bacu, bamwe n'abo ngabo, abo nyine tuvuga ni ba bandi bashigikiye abazalendo, bashigikiye FARDC, iyo FARDC iri kumwe n'abarundi barimo batera minembwe n'uyu munsi basenya za Bidegu, batwitse imihana ibanziriza za Bidegu za Karingi. Iyo groupe no kubangura bashigikiye iri inyuma yabo ngabo. Uno munsi bo ntibanze ko ibo bashigikiye ko FARDC ifata minembwe, kandi aho yageze nabo bazalendo bose baratwitse cyangwa se barashenye. Hari umukecuru mugira ngo muherutse kubona w'imyaka 100 wishwe. Tekereza ngo abo ngabo nibo bashigikiye bakora bene ibyo bintu bibi. Rero abo ngabo nk'uko nari mbivuze, turimo twibuka hano kubera ko babazi ko mugiye mwibuka muvuga ibibi bya leta ya Kongo, kaba bashigikira cyangwa babagwanirira, bo baje aho twari twafashe sale, aho twari twakodesheje sale yo kuja kwibukiramo, baza kubwira ba nyiri sale cyangwa ba nyiri aho hantu, ba nyiri iyo sale, baza kubabwira ko igikorwa tugiye gukora ari igikorwa cyo gukora fundraising, ngo yo gufasha amagrupe ya arme. Kandi twari tuje kwibuka bene wacu, kandi nabo bazi intwari zacu twese tuzi, ariko baza kubabwira ko ushaka ngo gukora fundraising yo gufasha amagrupe ya arme. Icyo gihe baraduhamagaye barabitubaza, turabakanira, tuza kubareba, turabitunganya birarangira, ubwo gahunda ziza gukomeza nk'uko bisanzwe. Urumva rero nk'abantu bageze ku rwego rwo gucuragurira, bigeze ku rwego, urumva ko bamaze kugera ahantu habi cyane, ahantu hatari heza. Kandi ntabwo ari ukuvuga ngo abazungu barababesheye, bari bafite n'impapuro bazanye, kandi ukibaza bazikura hehe impapuro berekanye babahaye nyine z'uko bagomba kutaduha cyangwa se kutiza aho hantu. Ariko byaje gutungana, haraboneka, kandi igikorwa kigenda neza, abantu baritabira. Ariko nyine abantu bagenda tubabwiye nyine abo bantu aba ari bo n'ibyifuzo byabo n'aho bageze n'imyumvire yabo aho igeze, abagezaho bacuragurira n'ikiriyo. Urumva ni ikibazo gikomeye ariko kidateye ubwoba, cyane cyane burya iyo umuntu yagize umutima mubi ku muntu utamufitiye umutima mubi, ibyo ntabwo bigomba gutera ubwoba, cyane cyane ko
bagomba kumenya ko twabimenye kandi byanze bikunze imbaraga zarakoreshejwe kugira ngo tubikore bigenda neza, tukaba yego. tubasaba ko bagomba guhinduka bakava muri iyo myumvire itari myiza. Mm. Mu by'ukuri naje nari mbirimo, byagenze neza, byari biryoheye amaso, nubwo twarimo twibuka intwari. Hari amagambo menshi yavugiwemo ko tutagomba kurira, ahubwo tugomba kubizirikana bikaba ibyacu, twahora twibuka. Rero umuyobozi, twihuse kugira ngo tuganishe ku musozo, wari uvuze Patrick Muyaya. Mu minsi ishize twamubonye muri Amerika yifotozanya, reka nkoresha ijambo BBC yakoresheje, n'insorensore Mm, zo mu Banyamulenge. Ah, uyu munsi muri Ottawa baramutegereje, ngira ngo n'ejo kuri 25 z'uku kwezi kwa kabiri. yego. Ese mwaba mwarabonye ubwo butumire bwiwe ko mugomba kumwitaba mukagira icyo muganira nka minisitiri ushinzwe itangazamakuru cyangwa se communication muri Congo? Twarabimenye ariko nta butumire twabonye, turabizi. Mm. Muzomwakira, muzomwitaba? Ko numvise jewe nk'umunyamakuru, hari ibyo numvise amakuru nahawe ko hari abantu barimo bagenda bahamagagwa ko bagomba kumwitaba mukazabana muri sale. Birashoboka ko ari abo ngabo, ariko twe nta mikoranire tugirana nawe. Ubwo wasanga ari ba bandi twavugaga bahora baje kwifotozanya nawe kugira ngo bagaragaze amafoto hirya no hino ko Munyamulenge nta karengane. Kandi nk'uko duhora tubivuga, iyo baza kuba baza bifotozanya nawe muri kwa kugaragazaga ko Munyamulenge atarengana, Umunyamulenge bikagira wenda bikamugiraho ingaruka nziza. Ariko nk'uko tubivuze, nubwo utarubimbajije, n'ubundi barifotozanya, Umunyamulenge ntiyidegembye, ntabe yanyura uriya muhanda wa Fizi uja mu Minembwe, imyaka irashize myinshi, ntabe yazamuka iriya misozi kuko wari wabimbajije mbere. Abanyamulenge kugeza uyu munsi turi muri blokisi, ni ukuvuga ngo nta Munyamulenge ubasha kuzamuka iriya misozi cyangwa imanuke. Kandi barifotozanyije ayo mafoto nk'uko twabivuze. N'ubushize hari uwo nabonye Buvira yifotozanya na Bayakutumba n'abitwa ba Makanaki, batwiciye abantu bazamukaga iriya misozi. Abayakutumba bishe abantu muri iriya mishasha yose, kandi kugeza n'uyu munsi ukibaza ndetse bahinduye iki, ayo mafoto yahinduye iki? Rero urumva muri abo ngabo baje kwifotozanya, cyane cyane ko nta gaciro tubiha, kuko n'ubundi nta kivamwo kuja kwifotozanya n'ubundi barimo bica bene wabo, cyangwa se bene wabo bakomeje kubaho nabi. Zose nta mpamvu yo kuba twaje ngo tuje guhemukira ubusa. Twagiye twaje ari ukumwamagana, ariko ntabwo twaje kumusanganira. None nk'abaturage muyoboye muri Canada, ni ubuhe butumwa mwabagenera? Kuko twumvise ko hari ndetse hari abazava hirya no hino mu ntara zitandukanye ngo baje gutega Muyaya. Abo ni ku giti cyabo, ntawe dufitiye gahunda. Ubwo uzagenda ni ku giti cye, ariko abatuye hariya za Ottawa ndetse na Gatineau n'ahandi hegereye, bibaye ngombwa ntibagomba kwitabira izo za gahunda ze, cyane cyane ko ari gahunda za sensibilisation cyangwa se propagande yo kugaragaza ko Umunyamulenge atarengana kandi arengana. Ndetse ahenshi usanga ari propagande zo kuja guhunga ibibazo byabo bakabishyira ku bindi bihugu nk'u Rwanda, mu gihe bananiwe kuzuza inshingano zabo. Ugasanga ko barakoresha na bene wacu b'Abanyamulenge, usanga barimo bamagana u Rwanda, kandi u Rwanda atari bwo rutegeka Congo,
mu gihe Kongo yokagombye kuzuza inshingano zayo, ahubwo ugasanga ahubwo kwirahunga responsibility ikazishyira ku kindi gihugu, ikanakoresha ku Rwanda nyine, ugasanga kwirakoresha na bene wacu kuvuga u Rwanda cyangwa se kwamagana u Rwanda, kandi igihugu cya Kongo ubwacu aricyo cyatwishe kugeza kuri uyu munsi, aricyo cyokagombye kuzuza inshingano zabo. Ariko kugeza kuri uyu munsi ngira ngo mwumvise ko barimo bazanye abatanzaniya, abarundi bo barasanzwe, ndetse barimo baranavugamo na Angola, ibihugu bitandukanye. Ibyo byose bishyira hamwe kugira ngo babashe kugira n'abanyamurenge. Tekereza nka Minembwe kuri none aho barasa drone, bakoresha za drone zirenga 100, ukibaza ndetse Minembwe hari iki? Ariko ibyo bashaka no kugira ngo bafate hariya bice, uzasigara bazamukoreshe kimwe n'aya mafoto tumaze igihe tuvuga, kugira ngo bazamwerekana avuge ngo ni amahoro, kandi abandi bashize. Kandi kugeza n'uyu munsi ikimenyetso nuko aho banyuze n'ubundi barimo basenya. Kugira ngo mwabonye ko hari n'imyaka batemye, abantu baza kuvuga ngo ngo ni ingabo z'igihugu zikaja zirimo zigwana mu baturage, zigasenya imyaka cyangwa zigatema imyaka cyangwa zikica, barangiza ngo abo ni abatabazi cyangwa se ngo baje gutabara, cyangwa nk'abo ngabo ngo babone bo bahe bagwanira igihugu, ngo nibo bagomba gushigikirwa na bene wacu. Ibyo byose ni ibintu biteye isoni kandi biteye ubwoba kuri aba bantu babasha kubashigikira. Urakoze cyane. Dusoza ariko nari nibajije, tese wisuye umwanya mwiza abantu bakwamagana muyaye? Yego rwose bigomba gukorwa, bibaye bishoboka bigomba gukorwa rwose, kandi nabwo bigomba gukorwa, nubwo tubivuze gutyo bigomba gukorwa kwamaganwa, kuko ntabwo ari byiza azaniye abanyamurenge, kuko ni propaganda yo gufatana ku maso ku mahanga aje gukora hano muri Canada, kuko ni propaganda yo kubwira amahanga ngo tumeze neza bakoresheje nabo bene wacu, kuko bari hirya no hino. Hari nabo twumvise ngo bagiye muri Amerika, muri Etazini, muri za propaganda n'ahandi hirya no hino mu Burayi bari mu kujayo. Ariko bose dukomeje kubamagana kandi ntacyo bazageraho. Baravuga ngo kuri guca mu ziko ndigushe, nubwo bagenda babeshe ngo umunyamurenge abayeho kandi atabayeho. Ibyo byose ngo abayeho neza kandi atabayeho neza, ibyo byose ni ibinyoma, ntabwo bizafata. Nta nubwo bonyine ibyo bicara bakora buri munsi byo kwica bihinyuza ibyo birirwa bakora, cyangwa ibyo birirwa babeshe nyine mahanga bakoreshejwe na leta ya Kongo. Ariko bose bazatsindwa, kuko ntabwo ikinyoma gitsinda, kenshi kiratsinda. Reka tugushimire, dushimire umwanya wawe, dushimire abazadutegera bose, abazabana natwe muri iki kiganiro turabashimiye, abari hirya no hino ku isi turabashimiye. Je wari kuri mikoro ya mbere ni Yakobo Blaise. Dushobora guhagarikira aha ngaha. Sinzi niba arico tutakubajije cyangwa ubutumwa ushobora gutanga. Nta kindi icyo nakongeraho ni ugusaba abanyamurenge ko tugomba gukomeza gukora, tutagomba gucibwa intege n'abo ngabo bagenze ukundi, n'abo ngabo bagize indi myumvire. Twebwe dukomeze dukore, tubime amatwi, cyane cyane ko ni bake, ni akagurupe k'abantu bake niba ariko nabyita. Ariko nanone tutagomba gusuzugura, uwo gusenya kuza koroha, ibi bikorwa byabo nibyo gusenya. Ibyo tugomba gukora ni gukomeza kubamagana, tugakora kandi tugerageza uburyo bwose, kubera ko bagomba kugarura umutima. Iriya birirwa bazana bakavuga ngo ni uburyo bwo gushigikira, ngo turashigikira amagurupe ya arme, bakwiriye kumenya uburyo twirwaneho yatangiye. Ntabwo yafashe intwaro ifite objectif yo kurwanya leta, ntibishoboka. Twamaze imyaka 7-8 ari ukwirwanaho, tuzingiye muri Minembwe, ibitero biza bikongera bikagaruka, nta munyamurenge ubasangira urenge, Ifizi n'ahandi, kugeza aho byabaye ngombwa ko twishyira hamwe
na bagenzi bacu nishaka mvuge bo muri nora niba ariko nabyita ubwo byabaye ngombwa ko haba kwishyira hamwe kubera guheka kugira ngo tubashe kwigwana hamwe. Niyo mpamvu rero bose tugomba gushimira abatabazi ndetse dushimira n'abadutabaye bo muri M23 nishaka mbivuge gutyo, ntabwo ari ibanga kuko byanze bikunze aho byari bigeze, twari tugeze ahantu hagoye cyane. Tekereza abaturage kurasishwa indege drone zirenga 200 300, nta kindi kiba gisigaye. Rero abo bose turabashimiye kandi saba na bagenzi bacu cyangwa se n'abanyamurenge muri rusange kudacika intege, dukomeze dukore. Abo banzi bose n'abashigikiye abari bose bazatsindwa. Murakoze cyane. Turagushimiye cyane. Murakoze.